tumaze igihe tugerageza ku kora politique criminelle cyitwa criminal justice policy hari ibintu turimo kureba ntekereza ko twese zaba inzego zo mu buyobozi nshinga amategeko ubutegetsi nyubahiriza tegeko ubutegetsi bw'ubucamanza twese nk'abanyarwanda ntekereza ko dukwiye gutekerezaho cyane tukagafatwa ingamba wenda zindi bariya abantu bose tubona n'abandi benshi bari muri izi statistike mwatugaragarije nyakubahwa perezida ikintu gikwiye kuba kizwi ni uko bariya abantu bose ntabwo bavuka ari abanyabyaha buri muntu wese avuka iyo ugiye kumusura kibagabaga cyangwa Faisal aba ari umuntu wavutse nk'uwundi ibyaha ntabwo biba muri ADN ibyaha biba environmental biba ntabwo biba mu buvuke biba mu burere bikaba muri imikurire social economic environment abantu batuyemo abantu barimo bakuriramo bivuze ko hari igihe kigera umuntu wavutse akavukira ahantu kwa muganga agakura abantu bose bamukunze agenda akagera umunsi wo gukora icyaha cya mbere bwa mbere akagikora wenda agakora n'icya kabiri n'icya gatatu agahinduka umunyabyaha ibyo tubonye hariya njye mbonyemo ibintu by'ibice bibiri mbonyemo ibiri social economic ahantu umuntu ari hatuma yageze hahandi yumva gukora ibyaha ari ikintu gisa n'icyemewe ahatuye noneho hakabaho n'undi ufite ububasha yahawe n'itegeko daso cyangwa umuyobozi wundi ubwo bubasha akaburengera inshuro nyinshi cyane agakora ibyo atagomba gukora ibyo bice bibiri rero banyakubahwa ngira ngo bizagomba kwitabwaho nk'ibyo bice bibiri kubera ko ibyo turimo tubona tudevelopa criminal justice policy birasa n'ibitwereka ko dukwiye gusubira inyuma tukanareba aho gukumira ibyaha aho kurwanya ibyaha aho kwita ku byaha bikwiye gutangirira n'ahagana mbese ni hahandi umuntu yatangiye gufata inkoni bagenzi be bagafata umuntu amaboko n'amaguru undi agafata inkoni agatangira kumukubita mbese ntaho dukwiye gutangirira kurwanya ibyaha cyangwa ni hahandi uriya mwana muto dukwiye gutuma mu bukure bwe mu burere bwe mu buvuge ahakuriye muri sisitemu akuriyemo akurira muri sisitemu ituma yanga icyaha akigaya akirinda kuko banyakubaho tutageze aho hantu tukagira abanyarwanda benshi 70%, 80%, 90% banga ibyaha babyirinda babigaya bivuze ko muri we ntabwo akora icyaha ahubwo bigahinduka ko inzego zishinzwe kurinda gukumira ibyaha arizo zibishinzwe nyine ndatekereza ko uko umubare w'abanyarwanda ugenda wiyongera tukaba 10,13,14 dushobora kuzageraho bitunanira kuko iyo witegereje amahanga arangwamo ibyaha bikeya cyane cyane ibingibi by'ibyaha bisanzwe ntabwo ari uko arangwamo gukumira ibyaha kwinshi cyane abapolisi ku mihanda yose abantu ku mazu y'abandi abantu hirya no hino ku masoko aho abantu bahurira ahubwo arangwamo ko ujya mu ishuri rya primaire ry'abana bato ugasanga bazi icyaha bazi kucyanga bazi kukigaya bazi kukirinda ukajya ahantu hose aho abantu bahurira ugasanga niwo muco uhari
banya kubaho ntabwo naje mfite statistiques z'umuco ariko ngira ngo nacyo kizabonerwa kanya dusuzume izi statistiques zikwirakwiye mu ntara zose mu turere twose uyu muco w'umuntu abantu bane batanu bane bafata umuntu amaboko n'amaguru umwe agafata umuhini akamukubita ni twabishakira he kabishakira mu mikorere mike ya polisi twabishakira mu kudahana twabishakira mu kutabyirinda no kutabyanga no kutabigaya twabishakira bari abantu batanu bafata kiriya gitekerezo bakagikora bakagishyira mu bikorwa no gutinyuka gusa cyangwa ushobora gusanga aho bari muri environment barimo ahubwo hari ibindi wenda bitashoboye kuboneka kuri kamera byinshi byenda gusa nabiriye ahubwo ashobora kuba hari no mu ngo zabo naho bakuriye naho batuye nta uba cyaha iyo bakoze ikintu nka kiriya so icyo kintu wanya kubaho nagira ngo ubwo mwari mumpaye aka kanya nkivugeho gatoya kuko turimo turareba ikibazo cyo kwihanira uyu munsi ariko ngira ngo gifitanye isano n'ubukozi bw'ibyaha kuko kwihanira n'ibyaha bifitanye isano n'ubukozi bw'ibyaha muri rusange ngira ngo ibi rero bizatuma banya kubahwa ngira ngo no mu itegeko nshinga mu byo mushinzwe nakoze mbyeyo mu gitondo nsanga mwabigiramo uruhare tukongera tugasubira inyuma tugasuzuma ku muryango ku ishuri ku ngimbi umuntu yabaye ingimbi tuhakora iki kugira ngo tugende tugira nibura abantu bavuge bati mu myaka 10 iri imbere mu myaka 20 iri imbere dukeneye kugira umunyarwanda wanga icyaha ukigaya kandi ukirinda noneho abashinzwe gukumira no kujyana mu abakoze ibyaha mu nkiko bakora ibisigaye ariko tuzi ngo jyewe ndabizi ababyeyi nkanjye barabizi abagerezi nkanjye barabizi abantu bazi ngo umwana wanyuze aha muri aya mashuri agakomeza akasoza amashuri ye ntabwo yakora kiriya kintu iyo ndakeka ko ariyo garanti izaduha igihugu kitarangwamo biriya bintu naho ubundi garanti yo kubirukaho bakabafata bakajya mu magereza ngira ngo n'imibare iyo bari mu magereza barayibahaye murayifite kuko barafatwa abantu bose dufite imanza hafi 280 zirimo abantu bose bari mu magereza atandukanye icyo nacyo kigahinduka ikindi kibazo cy'uko ejo n'ejo bundi muzaduhamagara aha muje kutubaza umubare w'abantu dufite mu magereza kubera ko uko dushyira abantu mu magereza ntabwo duhora twubaka ayandi magereza statistike mwatugaragarije banya kubaho ziragaragaza kwiyongera ibyo ngira ngo birahura n'ibyo mwatubajije muti bishobora kuba biterwa n'ubwiyongere n'akazi n'ubutabera kugenda buhoro abantu bagasa naho bacika intege bakihanira ariko nko kuri ziriya ngero mutweretse banye kubaho nta kintu cyitwa ubutabera bwagenze buhoro mwabonye muhariye no ni umuntu uvuga ngo twakubwiye kuguma mu rugo twakubwiye kwambara agapfuka mu buranga ako kanya kandi ari abayobozi ni abantu bafata umuntu mugenzi wabo wenda hari ikintu yabahemukiyeho bakavuga bati ariko murabizi mufate amaboko n'amaguru mufate umuhini tumukubite ni umuntu uri muri gare undi agantuza kasike ikitura hasi undi akayifata akayikubita undi hariya mu ngero twabonye ntabwo nabonyemo ingero zisa naho hari imanza nyinshi uyu muntu nimurega bizatinda ahubwo ubona spontanement umuntu mu mutwe we yumva solution ya mbere ari iyo ngiyo urutonde rw'ibyaha mwadusomeye bikunze kugaragaramo kwihanira muraza kubigarukaho turaza kubigarukaho ni ibintu ubona birimo spontaneity
gisa naho umuntu yumva ko nicyo kintu yakora kandi mu kugikora ntacyo bimutwaye cyo kintu cyo kutabitinya ntabwo ntekereza ko ari gutinya amategeko ahubwo ndatekereza ko ari dukwiye kugisuzuma mu muryango nyarwanda kigomba ko kiri mu muco mu bintu yemera mu bintu yumva bikwiye niba yarakibonye mu rugo hagati y'ababyeyi niba yarakibonye aho yiga niba yarakibonye hehe hari aho kibona kandi yumva yakize nk'uko wakwiga ikintu ukumva wagikunze ukagikora ikindi kintu banyakubahwa ntekereza tuzagira umwanya nacyo tugasuzuma ni inzira y'amashuri ko abantu batangira amashuri bakarinda bayasoza buriya ntekereza ko abantu bagize amahirwe yo gutangira amashuri bakarinda bayasoza wenda porcentage muri abo ijya muri byaha bene biriya cyangwa ibindi ntekereza ko igenda igabanuka kuko bagenda bazamura imyumvire bagenda bazamura kujijuka bagenda bazamura icyizere cy'ejo hazaza bagenda bumva bafite imishinga ingamba byo bagomba gukora ku bwabo no ku miryango yabo ku buryo bumva kujya mu byaha byabangamira izo gahunda bafite iki kintu nacyo banyakuhangira ngo tuzagishyire tuzareho tugishyira ntabwo mpazi ubu ngubu sinahavuga ariko muri executive turimo turagisuzuma cyane iki kintu cy'abantu inzira y'umuntu kuva avutse agakura akarinda arangiza ya mashuri ye ntabwo ari ikintu cyo kwigisha abanyarwanda gusa ahubwo dukwiye kukireba nk'ikintu cy'uburere mboneragihugu cy'ubuzima cy'ubutabera cyo kwirinda ibyaha cyo kumenya icyo ushinzwe utagomba gutegereza mudugudu utagomba gutegereza uw'akagari utagomba gutegereza umweya ngo aza kubwire kiriya kintu cyo kwiga amashuri akarangira twaragikoze turagifite muri polisi ariko ngira ngo dukwiye kuzagira umwanya wo kugaragaza ubunini bwacyo abantu babaye abarezi ngira ngo badufasha muri iyo concept ntabwo umuntu yiga kugira ngo abe one track banyakubaho rero kuri iki kibazo cyo kwihanira ngira ngo ndaza kugerageza nkivugeho uko twabiteguye igishobora kuba izi statistike mwadusomeye urwego rw'ubugenzacyaha rwadukoreye twese turazifite n'impamvu mwazivuze n'intara mwazivuze ariko urebye kuvuga hari intara iri ku isonga ariko nta ntara itarimo zose zirimo n'ibyaha uko bigenda bisa ubwicanyi gukubita no gukomeretsa ubusambanyi biriya urabibona ahantu hose wenda bigatandukana muri uko bingana ubu ngubu amadosiye 280 ari hirya no hino mu bugenzacyaha mu bushinjacyaha mu nkiko muri ibyo bivuze ngo muri ayo madosiye tugomba kuba dufite abantu batandukanye wenda gukuba kabiri aya madosiye bari mu magereza hirya no hino barakatiwe abandi barimo gukatirwa abandi barimo kuburana ku buryo butandukanye icyo nacyo ni ikindi kibazo ni umuzigo ntuza igihugu cyacu cyikoreye tudashobora kwemera ko cyaguma kimeze gityo nubwo uyu munsi atari cyo turimo tuganiraho kimwe mu byo dutekereza hari urwego rw'imyumvire sinshaka kuvuga ubujiji bwo kutiga mu mashuri gusa kuko abanyarwanda ntabwo kuva kera ntabwo hahoze amashuri apfumo y'abantu bajyamo ariko ndakeka ko hari ikintu gitakara cyangwa cyatakaye mu burere simvuga ubw'ishuri ry'abantu bajyamo so kutajijuka ntumenye icyo amategeko ateganya kubyaha ntumenye icyo amategeko wowe ubwawe ateganya kikurengera dutekereza ko kiba kiri imwe muri izo mpamvu icya kabiri umuco wo kudatinya amategeko no guhanwa
urahari cyane kandi ubwo hari muri iyi myaka igiye kuba umuryango ibiri irengaho gato RIB itangiriye gukora igafatanya na polisi bagafatanya n'inzego z'ibanze ubu umunyarwanda wese yize kuvuga ngo wangiriye wankora icyaha wankora icyaha wankora icyaha kandi izi nzego zigakora cyane muri imyaka ibiri ishize twabonye ibyaha penal biregerwa cyane inzego zose zikora kandi abantu bagakurikirana ikintu rero cy'uko abantu bagira bati ntibatinye gukora ibyaha kandi babona ko ubikora abikurikiranwaho abihanirwa ndacyo ngira ngo abantu bakwiye kugitekerezaho bagatekereza niba ni ikibazo cy'ibihano ni ikibazo cy'imikurikiranire cyangwa ni ikibazo cya kuko ngira ngo iyo tugira n'amagambo hariya mwazaga kumvamo abavuga ngo reka nkwice ntibashaka banyice uwo nguwo abaza amategeko ahari azi icyo ateganya azi n'ibihano uko bihari ariko agafata icyemezo akavuga ngo reka mbikore igishaka kuba kibi icyo rero ngira ngo ni ikintu dukwiye gutekerezaho kuko reka mbikore igishaka kuba kibe urumva ko kiba kirenze ku byo dusanzwe tuzi nukora icyaha urabifatirwa ubikurikiranweho ubihanirwe ariko akavuga ngo yego nimushaka munyice ariko reka ngikore icyo tugitekerezeho kiriya mu ngero mwatweretse nazo zihura n'izimwe mu mpamvu dusanga zibitera hari imyumvire y'abayobozi twese tugira ubuyobozi tugira inshingano z'ubuyobozi mu buryo butandukanye ariko iyo nkoresheje ubuyobozi mfite mpabwa n'amategeko nzi neza aho buhera n'aho bugarukira nkarenga ku mupaka aho bugarukira ahubwo nkakora ibitemewe mu kazi nkora by'ibyaha ni ikibazo gikomeye ariko noneho reba kurengaho nkora icyaha ku wundi muntu mvuga ko hari icyaha we yakoze ndimo ndakora icyaha cya kabiri ndi umuyobozi ndimo ndakora icyaha cya kabiri hejuru y'uwakoze icya mbere kandi ntekereza ko bifite justification umuntu niba yanze kwambara agapfukamunwa yanze kuguma mu rugo yanze gukora umuganda yanze gukora igiki daso uriya mwarebaga banyago umurongo agarukiraho urazwi umuyobozi umwe bari kumwe umurongo agarukiraho arawuzi bariya ni abantu bazi ngo barakurikiranwa nibabikora nk'uko byagenze nk'uko bihora bigenda ariko ibyo bintu byo kumva niba ufite ubuyobozi ukarenga ku murongo amategeko akwemerera ngira ngo abantu bakwiye kubihuza n'ibyo twabanjirijeho ni hehe utekerereza ko gukora icyaha byagufasha muri solutions ufite options zawe amahitamo yawe ufite kuki washyiramo icyaha uri umuyobozi reka tuvuge ko utari n'umuyobozi kuki wahitamo mu mahitamo ufite kuki wahitamo gukora icyaha nubwo undi muntu yaba yakoze icyaha so iyo myumvire y'abayobozi bamwe badaha agaciro abo bayobora bakumva ko banafite uburenganzira bwo gufatira ibyemezo abo bayobora birenze no ku bushobozi bwo ubwabo bemerewe ikindi n'abaturage uruhare rwabo mu miyoborere myiza bifuza hari aho usanga itazamuka vuba noneho uza akabategeka icyo abategetse cyose bakumva kigomba gukorwa cyangwa se yaza akanabahohotera rimwe na rimwe bakumva ari byo media itangiye kudufasha cyane n'abayobozi ku nzego zisumbana batangiye kudufasha cyane kugira ngo umuntu wese ukora ikintu nk'icyo nka buriya mwatugaragarije hariya iyo tutagira media yakwirakwiye hirya no hino ikaba active buriya byajyaga kugenda tutabizi hakaba urubivuga niba hari
umuntu wari ubirimo ushobora gutuma bitavugwa cyajyaga kugenda tutabizi ariko uruhare rwa rw'itangazamakuru buriya rurimo rurakora akazi gakomeye cyane mu kugira ngo ibi bintu biboneke biganirwe nibi turimo dutekereza abantu basubira ku mizi iki y'ibi bibazo bishobore kubonerwa umwanya biganirweho ruswa ntabwo umuntu yapfa kuyivuga uvuga ati hari ikimenyetso nabonye cyayo muri ibi bintu ariko sintekereza ko yabitarimo tekereza ko bamwe mu bafite inshingano zo kurenganura abantu bagejejweho ibibazo hari ubwo nabo bashobora kwivanga mu myitwarire itaboneye idakwiye bakananirwa kurenganura abantu wenda bikaba byazana frustration hari ikibazo cy'ubutabera butinda gutangwa nakivuzeho tugitangira ariko abanyakubahwa najya ngo nacyo abantu bake bakiganiraho neza amaherezo tutazageraho dusa naho dufashe umwanzuro uvuga ngo kubera ubutabera butinda yewe businge nshobora kwishyiriraho ubwanjye ngira ngo nta gihugu na kimwe nta sisiteme n'imwe itagira imbogamizi mu byo ikora ngira ngo muri aka karere mu bihugu bidukikije urubanza rwitwa ikirarane rufite imyaka itatu imyaka ine mu Rwanda urubanza rwitwa ikirarane rufite amezi atandatu dukora uko dushoboye kose kugira ngo icyo kirarane kive mu nzira ariko hari ubwo kigeze umwaka ariko nubwo cyawurenze ikintu cyo gutekereza ko ni mu mujyana RIB na polisi no mu rukiko bizatinda reka mbe mwiyiciye icyo kintu ndasaba ko tugitandukanya uko tuhakiganira uko ariko kose hatazaba umunsi n'umwe tugiha ishingiro mbega ni nka bya byaha tuba tuvuga muri mu mategeko aha n'ibyaha guha icyaha ishingiro icyo ari cyo cyose ngo kubera ko narakaye kubera ko narambiwe kubera ko habaye ikindi nkaha icyaha ishingiro ni ubuhakanyi bubi ni denayo ikomeye cyane ya sisiteme igihugu cyawe gifite cyo gukemura ibyaha niba na sisiteme itinda wakwiye kugirana ikibazo na sisiteme itinda ntabwo wagombye kugirana ikibazo n'uwo mwagiranye ikibazo aho ngaho so umuntu ugira iyo myumvire rero nibwo kiragaruka kize kujya mu myumvire icyo kintu rero cy'ubutabera butinda bwakoreshejwe ikoranabuhanga byaba bitewe n'abaturage uburyo babona batanga amanota muri citizen report card bagatanga amanota ubushinjacyaha bagumva gutya ubugenzacyaha bagumva gutya inkiko bazumva gutya uko bazumva kose nta mesaje n'imwe ikwiye kuva mu rwego rw'ubutegetsi urwo ari rwo rwose nta justification n'imwe nta defense n'imwe ikwiye kuva ku muturage uko yaba ari kose imwemerera gufata umuhini gufata umupanga gufata icyo ashaka gufata cyose gucukura umwobo agasukamo amazi cyangwa se agagira isafuriya nini agashyiramo umuntu nta na rimwe bishobora kwemerwa uretse ko na cases dufite tuzi zigaragara ntabwo ziba zahereye kuri uko gutinda kuri iyo mikorere ya system ahubwo uba ubona harimo spontaneity harimo agakabyo k'ubutegetsi harimo kiboko harimo reka mbikore igishaka kuba kibi ibyinshi cyane iyo dukurikiranye RIB nibyo ubona ubugenzacyaha nibyo ubona ubutegetsi bw'igihugu nibyo babona ntabwo ari wa muntu ufite ikibazo kiri aho agaragaza ahubwo ni wa muntu uvuga ngo ndabikora igishaka kuba ibyo kize kuba tubanye kuba rero hari ibintu dutekereza mu ngamba ndaza kuvugaho bikeya wenda kugira ngo savinge umwanya tuze gukomeza tuganire
ibyo nahereyeho mvuga kubirebana n'icyaha muri rusange ndagira ngo tubitekerezeho simbifitiye igisubizo nonaha simbifitiye amagambo byategurwamo nonaha ariko kiriya kintu cy'umwana uvukira mu bitaro twese tukajya kumureba aho atangirira gukora icyaha cya mbere iyo nzira tuyisuzume dute aho agera agakora icyaha bwa mbere mugenzi we ntagikore bakaba baratandukanye abo y'abana babiri b'abanyarwanda iyo nzira tuyisuzume dute tuyisuzumire he tuyishakire he muri mandate ya sena iteganyijwe mu itegeko nshinga how can we build something gituma iyi critical consciousness dutangira kuyizana mu muryango mu burezi dufite ababyeyi dufite abarezi bakera n'abubu bazi ibi bintu ndimo mvuga ko bigira akamaro umurezi ufite imyaka myinshi akwereka abantu yareze banyumize mu maboko ye akwereka icyo bagezeho ntabwo akwereka ntabwo twagombye kugira wa wundi wageze ku cyaha cya mbere noneho agakomereza ku cya kabiri n'icya gatatu agatakarira aho ngaho akajya muri biriya